Hello, hi Rwanda, hi friends and family. Mumeze gute bakunzi bacu, bakunzi ba M250 TV. Nk'ibisanzwe ndi muhere psychologist, nagarutse mu kiganiro cyacu Psychology for Better Life. Ni ikiganiro tugenda turebera hamwe ibintu bigiye bitandukanye bijyanye n'ubuzima, ubuzima bwo mu mutwe. Ibibazo ni byinshi. Ibibazo ni byinshi ariko nanone ikintu ngira ngo mbibutse nuko burya harabafasha harabazobereye iby'ubuvuzi ku bibazo by'imibereho by'imigirire n'imitekerereze ko biriya bibazo by'imibereho ubukungu kazi katakabuze iki byose bishobora gutuma imibereho yacu y'ubuzima bwo mu mutwe nayo itamera neza kandi burya iyo ubuzima bwo mu mutwe butameze neza niho nubundi buzima busanzwe bugorana utangira kurwaragurika utangira kugira ute akenshi uzasanga nubutishimye nubutameze neza nubudafite mood nziza uzasanga ariho twaturwara dutangira kukwataka kandi nyine ikintu kizajya kiba cyatumye utishimye cyangwa se utamera neza ni bya bibazo byo mu buzima wenda se wabuze amafaranga runaka ukeneye wenda se ku kazi ntago bimeze neza mu mibanire yawe n'abandi ntago bimeze neza ugasanga mood yawe itangiye kujya hasi iyo mood itangiye kujya hasi imikorere y'ubwonko nayo ntago ikora neza kubera ko uburyo ubwonko buterwa imbaraga n'uburyo bufite courage n'iki byose biterwa imbaraga n'ibiri hanze aho ese ubanye n'abandi gute ubanye n'ibyo ukora akazi ukora n'ibiki byose n'umuryango wawe n'iki gute bimeze gute iyo harimo rero ibintu bijegajega ni hahandi noneho na mood yawe cyangwa se n'imitekerereze yawe izatangira kujya hasi akenshi ni ibintu bigirirana uzasanga kimwe n'ikibi kibazo ikindi nacyo kiraba ikibazo kimwe n'ikibi gisubizo ikindi nacyo kiraba igisubizo niyo mpamvu tubashishikariza cyane kuvugana n'aba therapist ni ba baganga bagufasha guhuza ibyo byose nta n'ikindi kintu bakora nta binini azaguha ahubwo muzaganira umusangiza ibibazo byawe umusangiza ibyo uri gucamo agufashe kubihuza ndetse no kubiha umurongo ugasanga rero iyo ibyo bitameze neza iyo kimwe kimeze nabi ikindi kiramera nabi kimwe kimeze neza ikindi nacyo kizaba cyiza usanga ibintu birushijeho kumera neza niyo mpamvu rero kuvugana na bariya baganga ba therapist agufasha guhuza ibyo bibazo byose noneho akanagufasha no kubona aho ibisubizo biri kandi ibisubizo biba biri muri wowe uko ugenda uhuza ibibazo ni nako ugenda ubona uburyo bishobokamo kubonerwamo ibisubizo nuko nguko aba therapist bazagufasha bishobora kuba muri mu kiganiro kimwe mwagirana bishobora kuba ibiganiro bibiri bishobora kuba ibiganiro 20 bitewe n'ikibazo bitewe n'uburwayi byose biterwa n'ukuntu nyine ikibazo kimeze hanyuma rero reka ngaruke tuganire ku ngingo nabateguriye uno munsi murabizi ko mu kiganiro cyacu Psychology for Better Life tuza tureba ibintu bitanu ukwiye kuzirikana ku ngingo runaka uno munsi rero ingingo ya none iragira iti ni uruhe ruhare rw'umuryango cyangwa se ese imibereho y'umuryango ishobora gutuma umuntu agira ubuzima bwiza bwo mu mutwe cyangwa ubuzima bubi bwo mu mutwe mu buhe buryo ngibyo ibintu tugiye kureba urwo ruhare rw'umuryango mu gutuma umuntu agira ubuzima runaka bumeze ukunuku bwo mu mutwe bwiza cyangwa bubi turaje tubirebere mu bintu bigera kuri bitanu ukwiye kuzirikana kuri iyo ngingo nyine ijyanye n'umuryango ndetse n'ubuzima bwo mu mutwe reka ngaruke mu kanya hanyuma turebe ikintu cya mbere ukwiye kuzirikana ikintu cya mbere ukwiye kuzirikana burya ni uko umuryango ureramo cyangwa se turabizi twese ko umuntu aravuka akarerwa muri kiriya cyiciro umuntu abyarwamo akarerwamo agakura ni uruhare rukomeye umuryango ugira ku buzima bw'umuntu iyo hatabayemo kubizambya habamo kubikiza umuntu uzamubona ari umuntu w'umugabo cyangwa se ari umuntu utari umugabo kumwe tujya tubyita atari wa muntu ureba ukavuga ati kanaka ni umuntu w'umugabo ni ukuvuga ngo byose bizabera mu buryo yarezwe hariya rero umuryango
hariya rero umuryango uburera mu mwana ukubanye n'ababyeyi bawe uko muganira uko bagufata uko bakwitaho umwanya mumarana ibyo byose nibyo bizakurema mu muntu runaka ufite ubuzima bwiza bwo mu mutwe ndagira ngo nkumenyeshe ko burya mubyeyi nufata umwana wawe nabi nutaba hafi y'umwana wawe ukashyira imbere cyane akazi biragoye ko umwana ashobora kuzagira ubuzima bwiza amahirwe barimo nta umenyaho bwije ageze niko abanyarwanda bajya babivuga ariko dukurikije icy'ubushakashatsi bwagiye bugaragaza nuko umwana utahawe umwanya n'umubyeyi we biragoye ko agira ubuzima bwiza bwo mu mutwe ubuzima bwiza bwo mu mutwe murabyibuka ko bugaragazwa nuko umuntu abanye n'abandi neza uko umuntu nawe yibaniye neza byaba mu bitekerezo mu migirire ndetse no mu marangamutima iyo rero atari wa mwana wakuze abona ababyeyi be hari ibyagahura nabyo mu bukuru bwe hari ibyagahura nabyo mu bukuru bwe kubera ko urukundo icyo twakwita fundamental relationship cyangwa se imibanire ubumenyi mu mibanire buryo umwana abukomora ku babyeyi ababyeyi bari babanye bate we n'ababyeyi be nabo bari babanye bate ese bamureraga muri ubu buryo ubu n'ubu nibyo rero bizagena ejo he hazaza ku buzima bwe bwo mu mutwe icyo ni ikintu kwiye kumenya cyane burya ikindi umwana uri sekiwa n'utari sekiwa ni nabyo cyangwa se umwana uhozwa ku nkeke n'udahozwa ku nkeke umwana urindwa n'ababyeyi cyangwa se utarindwa n'ababyeyi umwana ubana n'ababyeyi cyangwa se utabana n'ababyeyi ibyo byose hari icyo bigena kuri ejo hazaza heho ubuzima bwo mu mutwe iyo atabonye iyo mibanire ye n'ababyeyi myiza bituma agira ibibazo bigiye bitandukanye byo mu mutwe icyo nababwira agahinda gakabije niho gakomoka kubera ko nta mbaraga bafite zo guhangana n'ibibazo biri muri kiriya giharimo cy'ubukuru kuko nta mpuhwe za kibyeyi yabonye nta guhumurizwa kwa kibyeyi yabonye nta kwitabwaho kwa kibyeyi yabonye bigatuma rero iyo ageze muri bya bibazo bikomeye bya bibazo by'amafaranga bya bibazo by'imibereho bya bibazo byo kubana n'abandi abura imbaraga yazamukanye zamufasha kubirwana nabyo ngo abitsinde ugasanga rero ikintu kiramo ibintu biramukomereye cyane tunavuga n'uburyo akominikana communication ese umwana aganira n'ababyeyi ese mubyeyi uganiriza umwana ese umwereka ko icyari kibi kiri ari cyiza mukaganira kandi nk'abantu bakuru ushobora kuvuga uti ni umwana ntago ndabamuganiriza ibiki ariko mufate umuganirize kuko bigena ejo he hazaza bigena ubuzima bwe bwo mu mutwe bumeze ukuntu uko bitewe n'ukuntu mwagiye muganira ikintu cya kabiri cy'ingenzi ukwiye kumenya kuri ino ngingo ni uburyo uburere ababyeyi baha abana bushobora gutuma umwana agira ubuzima bwiza bwo mu mutwe cyangwa se bubi bitewe n'iki bitewe n'uko hari nk'ababyeyi bashobora gufata abana cyangwa se bakarera abana ari strict n'igitsure cyinshi atamuha umwanya atamuha uburenganzira bwe atamuha ubwisanzure bukwiye bikazatuma wa mwana nawe mu mibereho ye y'ahazaza hashobora kuzamo icyo cyuho kuko aba yarabonye yararezwe nk'umuntu udafite agaciro cyangwa se udashobora kugira uruhare mu mikurire ye mu mirerere ye ubundi umwana nawe agira uruhare mu mirerere ye kuko hari uko ababona ibintu iyo rero umubyeyi ari gushaka ko umwana agendera mu murongo w'umubyeyi adakatiye ahandi kandi umwana yirirwana n'abandi bana ku ishuri nabo barerwa mu buryo butandukanye na bwa bundi umureramo uzasanga hari ukuntu bihita bigorama urashaka ko agendera mu murongo wawe ariko bitewe n'ubuzima umwana ari gucamo bizatangira kugorama iyo bitangiye kugorama rero bitangira kuvangira umwana iyo amaze gukura biramugora kumenya ni gute nshobora kubaho mu buzima bwiza kuko ntago wamureze mu buryo bwiza cyane ikintu hano dukwiye kumenya ni uko buryo umwana wahawe uburenganzira wahawe umwanya wo kugira uruhare mu mirerere ye akura afite yiyumvamo icyizere gikomeye ndetse na za ndwara z'ubwoba za ndwara z'agahinda gakabije biragoye ko apfa kuzigira kuko aba afite imbaraga aba yarakuranye imbaraga
abashobora kwishakira ibisubizo mu gihe yageze mu bibazo kuko no mu bwana bwe yahabwaga umwanya ukumurera akavuga ati nyamara papa nyamara mama byakagenze gutya iyo rero atabibonye biramwangiza bimubuza amahirwe yo kuzagira ibyo bitekerezo cyangwa se izo mbaraga zamufasha nawe kumenya uburyo atwara mu buzima bwe amaze gukura ikindi kintu cy'ingenzi cya gatatu kwiye kumenya ikintu cya gatatu kwiye kumenya cy'ingenzi ni ibibazo by'umuryango ibibazo by'umuryango nabyo bigena ubuzima bwiza cyangwa se bubi bw'umwana nk'ababyeyi baba mu buzima bw'ama stress by'amafaranga imibanire aramushwana imbere y'umwana buryo umwana biragoye ko yakura afite imbaraga nawe zatuma agira ubuzima bwiza ibyo bibazo izo stresses z'umuryango zishobora gutuma umwana agira icyuho mu byamufasha kuzamera neza mu rugendo rwe rwo gukura iyo agenda ahura n'ibyo bizazane izo stresses zo mu muryango ibibazo by'amafaranga ngaho yagiye ku ishuri yabuze minerivare ngaho abandi bana bari kubona ibibafasha mu kwidagadura mu kugira ute wenda we ntari kubibona ibyo byose tumenye neza ko hari uburyo y'umwana amaze gukura y'umuntu amaze gukura agira icyo cyuho gitewe n'ukuntu yahuye n'ibyo bibazo byo mu muryango ku rundi ruhande ibisubizo cyangwa se umuryango ubanye neza nawo noneho ho biba bitandukanye nuvuga ngo wenda nta bibazo by'amafaranga bagira banabanye neza ntago bagirana amakimbirane aho ngaho umwana akurabona nyine akurira muri environment cyangwa se ahantu abatekanye ntago ibyo bibazo bikunda kumugiraho ingaruka cyane yamaze gukura urumva ko ibindi bishobora kumugiraho ingaruka ni ibindi bitandukanye n'ibyaturutse mu muryango ariko icyo kintu tukimenye nibyo uri mu bukene ariko nanone ugize kuba uri mu bukene ugize no kuba uri kubana nabi n'uwo mwashakanye na papa na mama mubanye nabi umwana nawe arabigenderamo amafaranga arabuze mubanye nabi usange bitangiye kuba ikibazo byibuza iyo mugerageje kubana neza ashobora no kubona ikibazo cy'amafaranga atari ikibazo kuko murafatanya mu kugishakira igisubizo ahubwo nawe yamaze gukura aba yarabigiyeho uburyo yajya akemura ibibazo nk'ibyo ariko iyo harimo n'amakimbirane no kubana nabi birangirika cyane ashobora kugira ibindi bibazo bitandukanye birimo ama stress amaze gukora nawe akajya agira ayo ma stress mood itameze neza ugasanga ibintu birusheho kuba nabi byakabaye neza ikintu cya kane cy'ingenzi ukwiye kumenya nuko burya ibibazo umuryango ushobora kugira uruhare ku buzima bwo mu mutwe bw'umuntu bitewe nanone n'uruhererekane rwo mu muryango birashoboka ko umwe mu muryango ashobora kuba yaragize uburwayi runaka wenda se yagize agahinda gakabije wenda se yagize ihungabana birashoboka haba hari amahirwe menshi cyane yuko umwana ubakomotseho nawe ashobora kugira ibyo bibazo bitewe n'icyo kintu twakwita genetic influence cyangwa se uruhare nyine rw'imiterere y'ababyeyi urumva ashobora kumusangiza kuri ibyo bibazo biciye abyaye umwana ariko yamubyaye muri izo kondisiyo ni iki bitumye umwana nawe agira icyo twakwita genes igaragaza ibyo bibazo cyangwa se ishobora gutuma umwana nawe agira ibibazo gusa hano ndongeraho akandi kantu k'uburyo cyangwa se aho umwana yakuriye ni ukuvuga ngo nibyo koko wagize icyo kibazo cy'agahinda gakabije nk'umubyeyi ariko nanone umwana aciye mu bindi bintu mu mibereho ikakaye mu buzima bukakaye imibanire itari myiza n'abandi bya bindi twakwita nka environmental factor cyangwa se uruhare noneho rw'ibimukikije ni ukuvuga ngo cya kintu cy'uko wenda byagukomotseho nk'umubyeyi ntago gihagije biranashoboka ko waba waragize ibibazo byo mu mutwe nk'ako gahinda gakabije cyangwa se indi ndwara izwi nka bipolar nzababwira byimbitse ariko umwana wabyaye ntagire icyo kibazo cyangwa se waragize n'iryo hungabana ariko umwana wabyaye ntagire icyo kibazo bitewe n'izindi mpamvu ziri ku ruhande zishobora kwakiserera cyangwa se gutuma ibyo bibazo bikomera ni nayo mpamvu rero burya iyo uzi ko hari ibibazo wagiye ucamo nk'umubyeyi ukaba ugiye witegura kubyara cyangwa se uteganya kubyara cyangwa se kurera umwana ni byiza ko ugerageza kumwitaho kugira ngo habaye hari n'iyo mpamvu y'uko wabimuhereza mu maraso byibuze ibindi biri ku ruhande bizaze ari byiza imibanire izaza ari myiza
uburyo umwitaho uburyo azaba abanye n'abandi bizaba ari byiza kugira ngo bya byago by'uko nawe yazagira ibyo bibazo ntibizabeho icyo ngira ngo turacyumva neza ariko hano ni ngombwa ko twumva ko uru ruhare narwo ruba ruhari mu gutuma umuntu agira ibibazo bitandukanye byo mu mutwe bitewe nuko ababyeyi be bari bameze cyangwa se yabimuhaye mu bugo buryo buri genetico influence cyangwa se mu buryo buri genetique hanyuma ikintu ngiye gusorezaho cyanyuma ukwiye gusobanukirwa cyane nuko urundi ruhare rw'umuryango cyangwa se rwa famiye ushobora kugira ku muntu cyangwa se ku mwana ku bijyanye n'ubuzima bw'ibigo mu mutwe ni ibijyanye n'imico umuco ndetse n'uburyo abantu nyine babakikije babigira mu ruhare aha ngaha ndaza kubisobanura neza hari imico imwe n'imwe umubyeyi ashobora kugira cyangwa se ego ababyeyi bashobora kugira imico imwe n'imwe bigatuma noneho umuntu cyangwa se umwana ashobora kugira ubuzima bubi butari bwiza bwo mu mutwe ugasanga ibintu birusheho kuba nabi aha ngaha nk'urugero nabaha ni nk'imyumvire cyangwa se imico abantu bagenda bagira murabizi mu Rwanda ntago umwana w'umukobwa yahabwaga agaciro iki ni ikintu umuryango ushobora guha imbaraga cyane ukatonesha umwana w'umuhungu umukobwa ari aho ngaho bikazatuma umukobwa akurana ikintu cyo kwisuzugura akumva ko adashoboye akumva ko nyine hari ibyo atakora urumva yangijwe kera bitewe n'imico yari ihari ababyeyi bayigenderamo bituma atabasha kubaka cya cyizere kwigirira icyizere ngo abashe kuzabaho neza ni wa muntu uzagenda atangire kujya arwara agahinda gakabije atangiye kujya agira ubwoba bwo gushora amafaranga avuga ati ibi nta nubwo nabishobora urumva uruhare rero rw'umuco cyangwa se imyumvire abantu baba bafite imyumvire umuryango ushobora kuba ufite burya bituma hari uburyo urera mu mwana uwo mwana akazagira ibindi bibazo bishamikiye kuri uburyo yarezwe bitewe na ya mico ugasanga nimba umubyeyi atabwira umwana wenda umwana ashobora kuba ashaka kwibera iki n'iki kuvamo umuntu uyu n'uyu ariko bitewe n'imyumvire ndetse n'imico y'ababyeyi ugasanga ntago bagerageza no kumuba hafi ngo bamuhe ibyo akeneye kugira ngo azavemo ibyo ashaka ugasanga rero iyo amaze gukura hari uburyo bimudindiza mu bitekerezo hari uburyo bimwangiza agahora yiyumva nyine adashoboye cyangwa se atakora ibyo bintu bitewe n'iyo myumvire ababyeyi bari bafite byari 2005 Psychology for Better Life nakagaruka kora subscribe ciao